Uramutse ukunda umuziki nyarwanda, cyane cyane Karahanyuze, ntabwo waba utazi iyi ndirimbo yitwa Mama Munyana. Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa. Ibuka cyane ubwo nagutumagaho Munyana ngo ngusuhuza. Aha havugwamo inkuru mpamo y'umubyeyi witwaga Mama Munyana, wakunzwe na bamwe mu baririmbaga muri Orchestre Impala. Ese byagenze gute ngo Sebanani Andre wari muri Orchestre Impala ngo aririmbe uyu mubyeyi? Ubundi se inkuru y'urukundo irimo iteye ite? Tubane mu nkuru mpamo yacu y'uyu munsi. Ubita amaso ugahita wikingirana, ubiterwa n'iki? Uvuye i Kigali byagusaba kunyura ku Ruyenzi, ukamanuka ku Masuka, ugakatira Rugobagoba werekeza Nyamiyaga no ku Mugina, hafi yo ku Mukunguri, uba wageze ku misozi y'iwabo wa Mama Munyana. Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa. Ibuka cyane ubwo nagutumagaho Munyana ngo ngusuhuza. Umubare munini w'abakunda umuziki w'abahanzi bo hambere, by'umwihariko mu Rwanda, Mama Munyana ni imwe mu ndirimbo badashobora kwibagirwa. Ishingiye ku nkuru y'umugore w'ikizungerezi winjiye mu mitima y'abari bagize Orchestre Impala, bahuriye mu gitaramo bakoreye ku Mugina mu karere ka Kamonyi mu myaka yo hambere. Kimwe mu byo abahanzi bo hambere bazwiho ni uko bakoraga indirimbo ikubiyemo inkuru mpamo y'ubuzima babagamo. Sebigeri Paul uzwi nka Mimi La Rose waririmbaga muri Orchestre Impala yibuka inkuru ya Mama Munyana ntiyabaye ejo, kuko bafitanye amateka maremare. Urugendo Kigali Mukunguri uyu muhanzi yakoze agiye gusura kenshi Mama Munyana ni rumwe mu bimuhora mu mutwe. Yigeze kubwira ikinyamakuru Igihe ati: "Nibuka ko yitwaga Janine, yari umugore mwiza cyane rwose, sinzi uko namuvuga kuko yari ikizungerezi." Mama Munyana bitaga Janine yari umugore washatse umugabo akitwa Feliciyane, banabyarana umwana umwe ari we Munyana, ariko baza gutandukana. Mu mwaka w'1980 Orchestre Impala yakoreye igitaramo ku Mugina wa Kamonyi, ubu ni mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda, cyitabirwa n'abantu benshi barimo n'umukobwa w'ikizungerezi. Nyuma yo gucurangira abantu bakizihirwa, Mama Munyana cyangwa se Janine wari mu b'imbere yarabutswe umucuranzi wahoraga acecetse, akunda uburyo akaraga umurya wa gitari ndetse n'umutuzo wamubaga mu maso. Mimi La Rose univugira ko atari umuhanga mu gutereta avuga ko ngo Mama Munyana ari we wamubwiye ko amukunda. Yabwiye Igihe ati: "Sinzi neza icyo yankundiraga kuko nari umuntu ucecetse cyane, niberaga inyuma y'abandi ncuranga gitari. Gusa yambwiye ko yankunze nk'umusore wari n'icyamamare icyo gihe. Rero urumva ko ntari kwitisha umukobwa w'icyuzingerezi nari mbonye. Uko niko urukundo rwatangiye." Uwari icyamamare muri Orchestre Impala aba ikimenya bose ku misozi ya Mugina, Nyamiyaga, Kinazi, Kamonyi yose iramumenya, Mukunguri yose nayo iramumenya ko atereta umukobwa wo kuri iyo misozi. Uyu muhanzi yavuze ko urukundo rwabo rwagiye rukomera, ndetse atangira gutekereza ko yamugira umugore wa kabiri kuko yari asanzwe yubatse. Kubana kwabo byaje kwicwa na musaza wa Mama Munyana wari umuganga ukomeye i Huye. Mimi Rose yabwiye Igihe ati: "Yambwiye ko bitakunda ko harikwa n'umuntu w'icyamamare." Nubwo byari bizwi ko bakundanaga, umwe mu bari bagize Impala yaje gushaka guca inyuma Mimi Rose, ariko Mama Munyana amubera ibamba. Aha rero niho hashibutse indirimbo Mama Munyana. Reka wumve inkuru mpamo iri muri iyi ndirimbo. Mama Munyana, nananiwe kukwibagirwa. Ibuka cyane ubwo nagutumagaho Munyana ngo ngusuhuza, ngahera hanze, ariko wowe ukihitiramo kuninira. Sebanani Andre waririmbaga muri Orchestre Impala akanaririmbana na Mimi La Rose wamenye iyi nkuru, yaje kuyikoramo indirimbo ariko ijimije, agaragaza ibyo uyu mugenzi wabo wari ugiye gutereta Mama Munyana akamubera ibamba. Mimi La Rose ati: "Sebanani yari umuhanga mu kuzimiza, nanjye numvise ko yakoze iriya ndirimbo ndatungurwa. Urugero ni uko buriya Yohana yavugaga ari njye, mu gihe Felicien we yari umugabo wa kera babyaranye Munyana. Urumva wenyine." Yiririmbye ashaka kwigira nk'aho ari we waterese Mama Munyana mu buryo bwo kuzimiza. Erega shenge ni kimwe nayo Lawuriyani cyangwa se Feresiyani, nanjye ni umugenzi nk'uko nabo ngo bari baje bigendera bigendera. Iyi ndirimbo igisohoka yaramenyekanye cyane, ndetse Mama Munyana aba ikimenya bose iwabo aho yari atuye ku Mugina. Mimi La Rose, iyo muganira ku nkuru ya Mama Munyana, afatwa n'ikiniga yagiye kuvuga uburyo uyu mubyeyi yaje gutabaruka aturikanywe n'igisasu, ndetse ntagire amahirwe yo kujya kumuherekeza. Mimi La Rose yabwiye ikinyamakuru Igihe ko hari mu myaka ya za 90, ubwo yari avuye ku kazi yerekeza mu Ruhango, mine iza guturikana imodoka yarimo, Mama Munyana yitaba Imana atyo. Ati: "Njye namenye iby'iturika ryayo, ariko sinamenye ko yarimo kuko twari twaratandukanye. Naje kumenya nyuma y'uko yarimo, ariko nabimenye narakererewe cyane." Mimi Rose avuga ku rwibutso afite kuri uyu mubyeyi, yabwiye ikinyamakuru Igihe ati: "Twarakundanye cyane, yari mwiza ku buryo buri wese yamutangariraga. Ibaze nawe umuntu wari ugiye gutuma mparika umufasha wanjye." Ikinyamakuru Igihe kivuga ko Munyana wari umwana wa Mama Munyana yishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi 1994. Mama Munyana ni indirimbo yakunzwe cyane, n'ubu igikunzwe. N'ikimenyimenyi iri mu zasubiwemo n'abahanzi bo muri iyi minsi. Benshi bibuka itsinda rya Urban Boys ritaratandukana, basubiyemo iyi ndirimbo yakunzwe na benshi. Ndabashimiye cyane, twagarutse ku nkuru mamo iri mu ndirimbo Mama Munyana. Ndabasezeranya ko kandi tuzakomeza kugaruka ku zindi ndirimbo zikubiyemo inkuru mamo, cyane cyane iz'urukundo, ndetse n'izindi zagiye zirimbwa n'abahanzi mwakunze. Dukomeze tubane mwese. Bigendera bigendera. Erega shenge ndi kimwe nayo Lawuri.